Nanje nakoresha gibyo bya bwenge nanje narimeze nkuko meze Nuko da yarahako bya pasiteri rabe yadi kwakuri nanje nuko oyo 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 nanje narachomaga najyaga yo bya hata oyo oyo ayi ntago wabara zwe yo nasigeze we narakaze ngo yatwe zaratwije dare do kubarenge oya nanje nuko byari bimeze no byari yego gusepfu ya basa pasiteri Ne yapıyorsun? Tubahaye ikaze kuri channel Inzahuke inyura y'ijambo ry'Imana ubuhamya amateka agiye atandukanye. Gusaba uterakura subscribe no gukoraho ahantu hatukura akazogera kaza ukagakoraho. Ubu bayi umwe mu bazajya babona video zacu zikigeraho kandi niyo nkunga ikomeye. Twishimiye kongera kubana namwe urugendo ni rwa rundi tugenda tugera hirya na kure dukusanya amateka cyangwa ubuhamya bwanyu bagiye batandukanye twamenye ko ishusho y'abandi hari icyo yakwigisha wewe utanyabikorwa bacu umunsi ku munsi mutwereka yuko tubana ari abari mu gihugu cy'u Rwanda abaturanyi bacu East Africa abari ku migabane yose America Australia ku Burayi mwebwe mwese mwiyumvemo ikaze turanezerewe umunsi nk'uyu ko duhuye n'umusore w'umujene ushimishije ufite amateka yihariye ukunda guseka ubuhamya bwe uko yitereye nawe bitumushima Imana muri rya jambo rivuga ngo mana aho bayogejeje ukora mbaye mushimi ukuri kose birarutejo subiremo wowe dukurikiye tubana umunsi ku munsi reka nkubwire ijambo ngo ukuri kose birarutejo kandi n'ubuzima ubayemo uyu munsi nubwo bwa butakunejeje ejo hari ubundi umubwiriza yaravuze ngo igihe ni cyacyo kandi bucyawe cyane yandi ni kumunyarwanda yavuze si nibyo gusa ahubwo byanze bikunze iyo hari kurira haba hari ibyishimo humura rero Imana yahindura amateka niyo yonyine inyuranyibiye ijambo ry'Imana ravuga ngo kurira kwa larira umuntu bwaki impundu zikavuga uyu munsi ushobora kuba uri kurira ariko ejo impundu zavuga nongera nezezwa n'indi byanditse muri Zaburi rivuga ngo Imana yita kugusenga kw'abatagira shinge na rugero humura rero intwaro ni yayindi ni ugusenga tuguhaye ikaze kuri cyane nzahuke ndagufasha nta kibazo yego urasankongerije yego aha musore ndo musore ariko nago
Musenga na sezori kora gobero kapateri. Kuchata biheruka. Agomberuka najiye kera ikora gono jira gusubira. Nagura jira gusubira. Ariko mudumba najaye. Ede namurumba wajaye. Ajaye ibaye ngombwa. Ibaye ngombwa sura natari ngombwa. Ni ngombwa ariko byanyobeye pastor. Byarakuyobeye. Yaranyobeye. Muramona rero ni umuvandimwe duhuye reka utangira wibwira abadukurikiye use nkurebamo hari. Imana irakiza. Asa nkongerejwe Imana irake. Ni Imana irakiza. Imana irakiza. Imana irakiza. Irya gasima ni irihe? Maria Rosa. Maria Rosa. Witwa Maria Rosa? Maria Rosa. Ryavuye kuki Maria Rosa? Maria Rosa no kunkunda ngo meze nkahamuka uko umukade Maria Rosa. Ni mutwe we ni ngoma ni mani Maria Rosa arose. Aha rose ni Maria Rosa. Nawe naryemera ariko ryo kugasa. Ni rwose ni rya gase. Njye kwita Maria Rosa. Maria Rosa. Maria Rosa. Maria Rosa tukira hanga ukunda iki mu buzima? Mu buzima bwanjye. Na gacyo ujufata ukavuga tahanga hakabisa. Ni ikigage. Ewe ikundira ikigage. Ikigage rwose. Ehe. Ikundira n'imyaka. N'imyaka. Nashye. Ah, bene ngunda rwose muri make. Maria Rosa tugaruke. Maria Rosa akiri umwana avuka he. Avuka ku babyeyi. Ehe, ni ku babyeyi avuka, akavuka hano. Kajevu mu majyaruguru Mariano wari wageze mu ishuri se nageze mu ishuri ariko ntago nabashije kwiga wapi ntago yize ntago yize oya ja kugendekeye gute Mariano narivuyemo burara bwarantende burara bwara gute nagakibuka kagatende wakoze mu buraro kavuga taka kamvuga ko ndi metre kabisa kumuta imuta Tabi niryo ryanzengere. Irihe amataba bamarini. Ni irihe muri iryo. Cyera ukirifata. Yera. Itabi gisigara. Na kakandi. Na kakandi na kakambaye. Kuri umugi. Arari nguye rwose. Mwaryitaga ngo ikize. Icyo gihe mwaryitaga ngo iki kugase. Kugasima wayitaga ngo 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 kagati ngo nagati ngo nagati ariko warakaretse narakaretse nago gikanwa pasteri rwose byaranyobeye cyarakuyobegera neza nkabwo nuko gusengera ukabiva urundi ngarekuza ukarekuza nuko nguko Nene se Maria ro. Yego. Ufite umudamu? Nakadana amugore na mudamu ngira. Kubera iki se Maria ro bizagenda gute? Yarayewe na wizukuntu nanye na hariwe. Yaracanze cyo gushaka umudamu byaranyewe kwase. Kubera iki se? Nahamasengero. Nahamasengero. Yago mugore umudamu no gusenga. No gusenga. Boss. Mufite ariko byaranye niwe mutoya afite umugore ariko njye mukuru byaranyebe byarakwiye kubera iki se utanubaka kandi kubaka inaha byoroshye biroroshye ko ntibishobora byo kuba umuntu yagura niba ati byaranyebe pasi niwe mugacupa gusa kwirwa njye na ningwera agacupa byonye wimwera agacupa byonye ndashaka kugusengera nka nakubatizwa agacupa waba ungiriye neza cyane pasi nukuri kuma Subhari indirimbo y'Imana uzi? Ngayiririmbe twumwe. Nzakagendana, nzakagendana. Aya yiririmbo nabyo. Nzakibana, nzakagendana, nzakagendana, nzakagendana. Agakiza k'Imana, nzakagendana. Aba nta yindi uzi. Mariya Rosa ntabwo mbeshya rwose. Oya nibyo nibyo pasiteri. Kandi warakarambitse kuzakagenda. Oya agakiza kagomba kuza tukajya gusenga pasiteri. Ubu mbeshya we. Ni ukuri kwiba. Oya ntabwo nkubeye. Ntabwo nkubeye. Ariko Mariya Rosa umbwije ukuri. Uheruka kwambara imyenda ifuze ryari. Ntabwo rwose iyo waba urunguye icyo ni ikizamini kuri njye. Ni ikizamini kuri we. Kuri njye rwose. Oya mbwize.
İnzu zaba kiri. Barazigati gende we bibere. Birimo hano nkamurindira umutekano. Nizi ubucunze mizamu. Abone ntakundi ni gutya gusa. Ntakundi nizangurutse. Ariko mari haro umbwijukwe. Ka kantu kitwa ikinini heruka kugafata rya. Umuti. Umuti. Hashize nk'imyaka inga cyangwa se ni iminsi ngaye. Ariko burase nk'amasahara. Kuregenda kama ntabwo ngiye kugwakanira ibyo mpa. Ndarimo rwose. Urarimo kabisa. Nsengera nkareva. Aya nokuriva rwose bariya. Ngo nkabirekaranye nkabo mu. Nase wagafasha ubumva bimeze gute ko mariya. Ubumva gute murari ibintu byose ntirurangenda nirukanka nta n'inzara nyangira yo nakamwe. Nerero barirukanka ruva nanzara mfite. Ubumva nanzara ufite. Ubuheruka kurya ryari. Nahiriye. Mugitondo nibwo nare guherezo kuma munsi wose jo sinari nariye narareye nibiyoga nako gataye byonyine ndagenda ndarya byo nyine warari iki narari inzo ejo munsi wose nta kintu wagize nta kintu nashyize mu bigeze ku mugoroba nabwo naryamye ndiye mu gitondo ubu nibwo urajampa wari igaje wiririwe ikirarira iki niririwe inzoga n'itabi ndarira nako kantu ko ku mugongo y'ingo byonyine yarose ubu wambaye ikoti na karuvati wa meze nawe meze neza ndo musorari hose nawe meze neza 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 yarose wambaye ikoti na karuvati nakubise bari nkweto abone wajya gusenga nora ntahajyayo gahita tugenda na nora arahita ukora ko arafata ntabwo wahita ujyayo gahita tugenda yarose hari nk'abajinka batanu wasuhuza kuri cyo kavuga ati nanjye cyangwa ababosi bawe kavuga ati aba ndabasuhuje n'abasuhuje ngaho batubwiye ababosi uwa mbere nasuhuje ngaho abaji bawe se mbaje ko nashaka kubabwira ubabwira kazi kavuga ati nta nanjye aba ndabemera n'abaji banjye kugasimara abagaho bari Papa Bahobari. Inde yitwa nde? Papa Bahobari. Ubwo se iki bamwise Papa Bahobari? Umwana witwa Bahobari. N'umuji wange. N'umuji wange na ba Musongo. Yitwa nde? Musongo. Ngo iki? Musongo. Ubwo se umuntu yitwa Musongo kuki bamwise Musongo? Ndabizize ko nanyine Musongo ni Musongo. Ni Musongo tu. Nawagerayo kandi ubu. Abo bose ni abahungu ba Bobo. Ni abahungu ba Bobo. Nawe uri umuhungu wa Bobo. Nanjye ni umuhungu wa Bobo. Bobo sinamwemera. Bobo ni nde se ubwo? Ni umurasi w'umunyamuziki. Ni umurasi. Kidube. Ngo ni nde? Kidube. Ni Kidube. Aba bose ndashaka ko tubazana tugakora kurari tukajya duhimbaza Imana. Ni abantu benshi cyane. Ndabo bambwire n'abandi. Tuhite dukora igitaramo tubazane tubanze dukubite imyaka tunywe icyayi twambare neza. Uwa mbere yitwa nde? Papa Bahobare. Papa Bahobare undi? Musongo. Na Musongo undi? Na bagatiritiri. Na bagatiritiri. Na basineke ariko mbega amazina we yarambuke neza Mariya Rose ayo mazina ko numva ari danje urahera kurya mbere uyamanuke kiyumva nk'umusaza Bobo niwe wimuteza abantu si byo manika abo bahungu ba Bobo izina kurinda uwa mbere nindi uwa mbere ni Papa Bahoba indi ni Musongo undi ni Gatiritiri undi ni Sineke undi ni Sineke abo ni abajiba ni abajiba njye twemeranya dukorana buri kimwe cyose yewe Yego. Muratwika mukimanukira. Twika tukimanukira rwose twikocere. Muki
tukikocerera ubwo kwikocerera n'ukugira gute eh n'ukujyana tugaheza tukihekenyera amazi yose tukarya byose ni kimwe kocerera ye undi bintu byose tugakocerera tukihekenyera pastor mukihekenyera eh ariko bibaye byiza nge wasengera nkabiva ndagusengera rwose rwose nahita ndekuza narumwe nubundi ngize 29 naritangiye mfite 17 kandi abiri iyo myaka yose ryaranyishe dore mvuga nta no kwigurira umwenda ibana ryareze yeza ryarakunze dore nsigaye gutya ndi umusore ndashaje ariko dore ryaranyobeye haracyari ibyiringiro humura ibi yeza ko mbona ubuzima bwanangiranye fata oya biracyashoboka dore ryaranyobeye oya byakwemera nyamara ntabwo byakunda pasite oya byakwemera kabisa iyo nkuvu se byari byagenze ahangaha twavuye gupakira ibitepiriya tugezemo harahetse twashyize mu muri ya modoka y'ideni y'ikamyo bivamo birahanuka icyo gikubita hano haraswanyuka n'ijisho hano n'amazuru hose byatemye njya kwa muganga bandoda nta numva bavuga ngo yapfuye njya kubona ngarutse mwiza ubona ugarutse mwiza rwose naho ubundi byari byarangiye urumva Imana itagukunda itagukunda rwose byinshi cyane urumva bitagikunda bitakunda ahubwo cyane wisemera ko bizakunda narabyemeye ko bigomba gukunda reka rero tukira ahangaha nubwo ukoresha ibyo biyobyabwenge nubwo ukoresha izo nzoga ariko wahamya neza ko atari byiza ntabwo ari byiza cyane ngewe nansengeye nicyo wabwira ababikoresha ni ukubabwira ko ari bibi tukabivamo mukabivamo nahibaza ibiyobyabwenge bituma utagurana kenshi ushobora gukorera nkangaho ikiraka cyabonetse cyabonetse nkungu byemeye mbese ukavuga atagasima kemeye ni nkangaho inote ya bibi kibiri urakibona ariko kigahita gihwaniramo bihwaniramo neza nk'ahantu gisatura gutubwo ngungo cyangwa ugisatura kugisatura ahita ninjira ahantu nake gikobwa kigura 500 igiki gikobwa aba yasubiramo cyane igikobwa igikobwa ni igiki rero mbwira kabisa nawe urantitsa n'agasusuruko Nagasusuru koko nagakize. Yeah, that's better naming way. Ni mwere. Aya nagurandangije rwose. Nabigize ngo uriya mugabo ni byo afite. Ngize ngo ni bwazanye ngo twigwe. Arimo aritambuke. Muse Maria Rose uramuze. Urebe bakunyanya Kigali. Oya Maria Rose twongeye dutangire. Ngo iyo ugiye gusatura kibiri ubonye. Ukuramo uhera ku gikobwa. Igikobwa ni igiki? Igikobwa ni agasusuruko. Agasusuruko ni iki? Agasusuruko ni iminywere. Iminywere ni iki? Mwikocera twe turakocera murakocera mwe murakocera ubwo muri kumwe kandi na ba musongo na ba papa bawu na ba gatiritiri na ba sineri ubwo rero usatuye n'igikobwa nene cya kabiri kindi usaturamo ni muri cya kibiri cyangwa ituva yarandi mba mvuye ubwo hasigaye icyatanu icyatanu ikubita mu rwagwa nkaba meze nk'agacupa ka kagwa nk'uko nkaba ndakamira ukagereka ku gikobwa nkajya mu kigage nkamira ikigage ubwo haba ubwo uvuye mu rwagwa uba usigaranye angahe hasigaye nk'igihumbi igihumbi nkajya ahandi hari ku kigage nkajya mu meze ikigage nacyo nkaba ndakimeze Agasigara nkangaye senkisa nawe ubwo yengeze ruguru mba nayo afangiye amapfumbagaza amapfumbagaza ni iki kwezi ni kagati ni kagati n'amafege ko numva nta biryo birimo ibiryo nyine ubwo mba ndangije nukongera nkategereza agasima ko indege kwiguruka
Nukongera ugategereza agasima k'indege kiguruka. Kiguruka itaguruka nkararira ibyo nanwe. Ukararira ibyo wanwe. Nubwo buzima. Nubwo ngubwo ntabore dufite byaratebeye. None se uranyemera ko nkuboneye imyenda. Ku cyumweru wajya ujya gusenga. Najya njya gusenga rwose. Nahita njya gusenga nibyo ndimo nkabivamo. Ukabivamo. Ukanzana na ba musongo na ba gatiritiri nabo tukabasenga. Uzabanzane. Nabakuzanira cyane. Ryane. Cyane ngiye no kugira ngo ahabwe ati munze njye kubera kumugabo pasiteri adusengere tuve mu byo turimo. Kuko turi mu buyobe. Niko nababwira. Niko wababwira. Haracyari ibyiringiro dusoza tuganira. Kugira ngo biracyashoboka nanjye nakoreshaga ibiyobyabwenge nanjye nari meze nk'uko meze yarahago bya pasiteri urabe yandikwa kuri nanjye nuko nanjye naracomaga nageraga iyo byahata aye ntabwo wari warazigwe yewe nazigezeho narazigwe twe zaratwishe dore nuko barengera oya nanjye nuko byari bimeze no byari pasiteri nawe uvuye kugapusha urumva ugomba ngenda neza n'imere y'ukuntu yo ngenda mameze gutyo zafashe nyine nawe zagufashe nuko ngu manyara arigira nka gutyo gatita twikubita mu irigara ukavungure nyereka kuntu ukavungure ubwo mita nkatekera nkarore hora ko zazara nanjye zahaga twitsanga akazi hano rahanga kirere kuri ya muntu rwose Ano zara kwati na gutya nabaye n'inyota namwe n'inyota kabisa n'inyota ariko etanjya mwire karangavaye zaroye yasa nk'ukavungura kaloringe ubuse nk'uco ndakavunga vunga ikankagira naho ika ndi ngashyiramo hano nkahita nkamwa ngategeraho nkaba nkubiseho mwabi ngashyiraho Wene ngagakurura nyine ngegenera kuri swiki zaje tasi none zikabije Ya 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 Umva Yego Maria Rose Yego yego Ako zina ko kabyina ko karimba ka Maria Rose He Aha da Tira O Maria Atangira tukanyonga kugerera twegera ngo Gurutya niko tugatangira kwasera Ara nazira gisekarasa tafunuri mu nazira nazira ngo byakora ngo byakunda ntapfu zavuze ubusira ngo zavuze uburagomba kujya muri frizi y'Imana z'Imana none Imana yampindiye nawe yaguhindura yampindura urabyemeye neza ni yampindura ariko ndanabyemeye urabyemeye pepepe cyane nabyemeye Igomba gukora teka nanjye kamino ikaguhindura ariko duhereye no kuri abo bagenzi bawe kuko guhinduka wenyine ntacyo byabikumariye nabo turafatanya nabo tubagereho bose genda ubankusanyirize mure nabo tuganire turebe ejo hazaza ugira mituwere so mituwere n'ababyeyi bantange n'ababyeyi bayigutanga uko ndacyabagora byaranyebeye byarakuyobeye ariko reba uvuye mu mugabo ugashaka umugore nawe
byakunda ntago byakunda kubera iki bitakunda numara gukizwa ijambo ry'Imana ivuga ngo ari imigishose muri Kristo Yesu nukizwa ukakira Yesu Kristo nk'umukiza mu bugingo bwawe ugahinduka ukareka itabi ukareka inzoga urumva ibikoresho cya gikobwa ukakireka igikobwa ni iki kihaje agasusuruko ni iki Minwere Minwere ibyo mbese ukareka icyo gikwanga ngo kitwa gasusuruko ngo minwere ukakireka urumva icyo kibiri urumva ukagikuramo prayer sanctis yego ugasumva dusigaye cyatanu icyatanu na nimugoroba ukarya izindi sanctis yego ngo sasiganga igihumbi ku kwezi subwo nangana 33 si 33 ku kwezi na nase 33 urumva atava mama batanga menshi cyane nase urumva tutabaza imibare tukabatura nuba urumva batse ko yo cyagihumbi ukibitse kisigaye ejo akazi kakabura nabo cyongera ukagira oya iyo wageze muri Yesu Yesu afite kunacinze ubujye atutanye ubusengero ni Imana itaracinzira nyuma kwakira Yesu cyane cyane rwo cyane cyane rwose ndabyemera ubwa Jenari mbawe nyabugo zakanaba bibaho ni bibaho ndani ko oya oya pastor oya mbawe nyabugo isenge sauce kubihana yeah so nkari nararanje warakwara pastor we nagaye byarahaniyemo ariko maze gukizwa urabona nange ndu umuntu mugoza ubu ni hari ahantu wajya ntibagusige muri salo njyewe abantu benshi ahubwo ntampe n'icyizere akavuga turi umuzuru utangiye kandi nasanga biyogoje kandi byagize gute nasanga biyogoje nk'ibyo yabimaze kandi urengana ndengana nta muntu ujya wiye ntabwo njya niba rwose ariko kubera ibikoresho urabona abantu bagufitiye icyizere iyo ugeze kwa Yesu rero Yesu akugarurira icyizere wataka yego nawe nyemera rero ibyo nibyo nshaka rero nanjye ndagusengera mu izina ryawe rwose bitemba ivamo burundu oya Imana ni urukundo ku cyumweru tuzajyana gusenga yego nagushakira agapantaro inkweto Rwose uzajya ubonahantu bibika rwose Imana iguhe umugisha mwinshi nimwe mudukurikiye rero iri ni rimwe mu ivugabutumwa dukora tugenda duhura n'urubyiruko rugiye rugowe tubagaruriramo ibyiringiro cyangwa tubongera kubaremamo ibyiringiro urabona ko yamaze kurwikatira yamaze kurwirangiriza ariko hamwe no kumubwiriza hamwe no kumwegera hamwe no kumwereka urukundo urwo yamaze gutakarizwa bitewe n'ibyiyobyabwenge agenda akoresha ariko muri urwego rwo kubegera ni bimwe mu rwego dukora rwivugabutumwa kugira ngo nawe ukibikoresha nawe wamaze kubireka utazasubira ahantu nk'ahanga biracyashoboka nawe reka dutangiye tuganire nawe tumwegere tumushakire imyenda yo kwambara urumva ngo ntaheruka nta nibuka n'igihe aherukira kwambara imyenda ifuze ariko biracyashoboka biracyashoboka yego pastor yaba ari byiza cyane Maria Rosa aracyari ibyiringiro yego reka ngusabe nawe ongera usubizwemo ibyiringiro nakubwiye ngo uko uri kose wowe ukurikiranye video birarutejwe nubwo uri mu bibazo bikomeye ariko mpamya neza kudahwanye n'uyu nguyu iya guhinduriye amateka reka nge nawe dufatanye dukore ivugabutumwa hari urubyiruko rwinshi rurushye ariko kwa Yesu birashoboka Imana ibaho umugisha mwinshi mwebwe twabanye ngusabe nawe utarakora subscribe kuyikora no hatukura akora akazogera akaza nako ukagakoraho share ku bandi ni inkunga ikomeye cyane comment zanyu zirakenewe dukomeza kumenya uko tujya tubagezaho ibiganiro nawe mugenda muva naho mugera Imana ibaho umugisha mwinshi mu izina rya Yesu. Amen.